mugenzi wundi yagiye ndabasuhuje bene data nshuti z'umwami wacu Yesu Kristo amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo nabe muri mwe ndi mwene so irivuze imana Izayi ndi umukristo wo mu itorero rya ADP rya Gatare itorero rya ADP ri Gatare riri i Gahanga nejejwe no kubagezaho ubu butumwa kugira ngo buri muntu wese abashe kubwumva kandi ndanamusaba ko yabwitaho kugira ngo butugirire umumaro twese nk'uko urukundo rw'Imana rudufata twese uko ruri byacu bitangizwa no gusenga bigasozwa no gusenga reka dusenga Imana Data mu izina rya Yesu ndagushimiye ko ari we Mana ituzi kandi ikabidusobanukiwe impande zose turasabye kugira ngo imitima yacu igiye kwakira ubu butumwa ndasabye kugira ngo ubu butumwa budukiza bube ubutumwa buduhindurira kuba ishyanga ryawe fasha umuntu wese kandi umushobozi kubyitaho kandi bashe kumugirira ushaka kwaba we ngaho bana natwe kandi udufashe muri byose mu izina rya Yesu amen nkuko nari mbabwiye ko nitwa irivuze Imana Izayi nzanywe no muri ubu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo ntangaze itangazo kuri bene data yizeye Kristo nk'umwami n'umukiza ubugingo bwacu bakaba basenga bari mu nzu y'Imana mu buryo butandukanye ndashaka gutambutsa iyi message hanyuma usaba Imana iguhe kumva kandi gushoboze no kumvira kuko ijambo riravuga ngo umuntu wese wumva ijambo ntakore ibyaryo asa n'umuntu w'umupfapfa wubatse inzu hanyuma fondasiyo akayishyira ku mucanga cyangwa se ku musenyi hanyuma ngo imvura iragwa imivu iratemba yikubita kuri iyo nzu Bibiliya iravuga ngo kugwa kwayo kwabaye kunini kuko yari ishinzwe ku musenyi ariko uwumva ijambo ry'Imana ko arikomeza asa n'umunyabwenge yubatse inzu ye hanyuma fondasiyo yayishyira ku rutare Bibiliya iravuga ngo imivu yaratembye imvura iragwa imiyaga irahuha byikubita kuri iyo nzu ariko ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare Imana itukirire neza mwifurije kumva ijambo ry'Imana no kurikomeza no gukora ibyaryo kugira ngo use n'umunyabwenge mu izina rya Yesu amen itangazo mwene data umva iri tangazo Tangazo riravuga ngo tangazo rya mbere riravuga ngo urasabwa n'Imana kuba maso no gusenga kuko impamvu yabyo ngo nuko ibihe bigeze aho bikomera
kuruta ibyo waba warigeze kubona mu minsi umaze ku isi. Urasabwa gusenga Imana, urasabwa kuba maso, kuko ibihe bigeze aho bikomera kuruta ibyo waba warigeze kubona mu minsi yose y'ubuzima bwawe. Urasabwa gusenga, urasabwa kuba maso, kuko ibihe bigeze aho bikomera kuruta iminsi waba warabonye ibikomeye mu minsi y'imyaka umaze ku buzima bwawe. Imana ibigufashemo, Imana ibidufashemo, kugira ngo tubashishwe iyi ngingo ya mbere, dusabwe n'Imana yo kuba maso no gusenga no kumenya ko ibihe bikomeye bigeze aho bikomera kuruta ibyo twaba twarigeze kubona cyangwa se twumvise. Itangazo rya kabiri, turamenyeshwa cyangwa se uramenyeshwa, nanjye ndamenyeshwa ko ngo umwanzi Satani yahagurukijwe no kumaramo abantu ibihe byiza byo kunezererwa Imana, byo kunezererwa urukundo rw'Imana, byo kunezererwa imbabazi z'Imana, byo kunezererwa umurava w'Imana, byo kunezererwa kugira neza kwayo, byo kunezererwa kurinda kwayo, kunezererwa amasezerano yayo, kunezererwa iby'Imana ikora. Umwanzi Satani ngo yamanuwe no kugira ngo adukuremwo ibyo bineza neza, ayo mahoro Imana itanga, abiburizemo umunezero twagiraga wo kuvuga ngo ndashimira Imana ko ari Imana itanga amahoro, ko ari Imana isohoza amasezerano, ko ari Imana itanga umunezero n'ibyishimo, ko ari Imana itanga agakiza, ko ari Imana ibabarira. Uwo munezero wabyo Satani yahagurukijwe no kugira ngo atumaremo uwo munezero, bityo amashimwe y'Imana ntabone aho aba mu mitima yacu, tukabaho nta byishimo byo kunezererwa Imana iturimo. Imana iriho igufashe kandi ikugarurire icyo waba waranyazwe cyose. Turaza gusenga Imana. Be iki kintu ngo ahubwo yahagurukijwe no guteza abantu kutizera Imana, ngo ahubwo yimikamo n'ikindi cyitwa kwiganyira, umuntu akabaho areba ibibura, amaso yo kureba ibyakoretse n'ibyo umuntu yaba yaranyuzemo akagenda, umwanzi Satani akayahuma, ahubwo akabateza umubabaro mwinshi wo mu mutima, agahinda kenshi, amarira menshi, ngo ibyo bikabyara kwitotombera Imana ko ntacyo ibamariye cyangwa se itumariye. Bityo umuntu ngo akaba yihakanye Imana ku mugaragaro. Icyitonderwa, Mwuka yambwiye ngo nyamara Yobu yaravuze ati mu kuboko kw'Imana ntihavamo ibyiza gusa, ahubwo n'ibibi nabyo biraza. Ariko ngo yafashe intego yo kuvuga ngo Uwiteka akomeze ashimwe, akomeze yubahwe,
akomeze anezerere umutima wanjye unezererwe Uwiteka, kuko yavuze ngo Uwiteka ni wari warabimpaye. Ni nawe ubyisubije, izina rye nirishimwe. Yoba afata indi ntego ya kabiri. Intego ya mbere ni iyo gukomeza gushima Imana no mu bigeragezo yahuye nabyo. Intego ya kabiri yaravuze ngo, yewe Yobu, gukiranuka kwanjye ndagukomeje imbere y'Imana, kuko mbizi neza mu mbaraga z'umwuka wera mfite. Uyu mubiri wanjye numara kubora, nzareba Imana yanjye mfite undi mubiri, kandi amaso yanjye niyo azamwirebera saa yundi. Ibi ni ibyiringiro dukwiriye kubamo. Pawulo yaranditse aravuga ngo, nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza, ariko uw'imbere aho arahinduka mushya. Haleluya. Imana itugirire neza, Imana itwiteho, ikurinde umwuka wakwiba uburyo bwo kunezererwa Imana urava wayo, ahubwo Satani akagushiramo kutizera, akagushiramo ubabaro, akagushiramo kwiganyira, akagushiramo agahinda, akagushiramo amarira, akagushiramo ubwihebe n'ibindi nk'ibyo. Ahubwo shima Imana mu bibaho byose, duhore dushima. Mu bukene bwawe shima Imana, mu burwayi bwawe shima Imana. Turi mu isi dufashe igihe mu ntambara, ariko Imana irahari. Bye gutuma twihakana Imana bene data, ahubwo tube maso tumenye ko ari umwanzi Satani yasutse izo mbaraga kugira ngo aduteranye n'Imana yacu. Ariko haracyari byiringiro by'uko naho igiti cyatemwe cyangwa kongera kigashibuka, Imana itugirire neza. Tangazo rya gatatu, muramenyeshwa ko Satani yamanuwe, cyangwa se ngo yasutse imyuka yo kwambura abantu kugira ibanga muri bene se. Mu bintu Satani yasutse, yasutse imyuka yo kwambura ibanga mu muntu. Nta muntu ukigirira icyizere mugenzi we bitewe n'uko nta gukibikira ibanga mugenzi we. Uwo mwuka waturutse kuri Satani utuma wumva nta kintu cyakubikwamo ngo kiguheremo. Uko kuntu yihutira kuvuga icyo yabwiwe na mwene se, kugeza ubu ngubu ubwo umuntu asigaye yatura agasoza kwatura, ibyo yatuye byamaze kumutanga hanze. Ni ikibazo gikomeye. Hanyuma ngo ariko intego ya Satani ni iyo gutatanya abera ngo batagira ubumwe. Ubumwe bw'Imana mu bera bukabura, ahubwo hakabaho kwishishanya no kumva ati runaka nta banga agira, sinzongera kwigerana nawe, sinzongera gusengana nawe, sinzongera kugira ibyo tuvugana. Abantu Satani yaje kubaka ubumwe bari bafitanye bitewe n'uko nta banga mugenzi wundi yagiriye mwene se. Hanyuma impamvu ngo Satani yateje icyo ni uko ngo iyo ubumwe buhari muri bene data bahujuma, babasha kurwanya Satani kandi ngo bakamunesha, kuko bajya bahana ngo ibihumuriza byo mu rugendo, bityo bagakomerera muri iyi nzira yo kujya mu ijuru. Iyo mpamvu rero ngo byatumye abantu batakizerana, ibyo bituma abantu bahitamo
ngo no kubika ibyaha mu mitima yabo, bakigira inama yo kujya biyaturira ngo bakisengera ngo bikarangira. Intego ya Satani yari ikeneye muri icyo kintu ngo ni ukugira ngo abantu Satani akomeze ababatire mu byaha byabo, bakomeze babe imbata z'ibyaha mu bantu, bakomeze babe imbata z'ibyaha bakora, kuko abashukashuka ngo nibongere babikore, ababwira ko bazongera bakisengera biherereye ngo kandi Imana n'inyembabazi zabumva ibeze. Iyo ni intego ya Satani, ntabwo ari iy'umwuka wera. Nyamara ijambo muri Yakobo riravuga ngo mwaturanire ibyaha byanyu, musabirane kandi mukizwe. Iyo umuntu yatuye abasha no guhabwa inama n'abakozi b'Imana, kandi akanasengerwa, akagirwa n'inama yo kutongera kugwa muri wa mutego. Ariko Satani, iki kintu niba ugikora gutyo cyo kuba warahisemo kujya wiyaturira ukanisengera ukanibabarira byose ukabikora, umenye ko umwuka wa Satani waguteye, ntabwo ari uw'Imana. Hanyuma muntu nawe waba utakigira ibanga kuri mwene Data, ikintu cyose ukumva mfite umunwa wo kukivuga, mfite inkuru ishyushye, mfite inkuru ishyushye runaka, byagenze gutya, gusebanya, mugongorerano no kwicara mwicarano kuri bene Data n'ibindi byose, no kuvuga intege nke za bagenzi bacu mu cyimbo cyo kurira no gusengerana no guhugurana, abantu bakicara basebanya nta banga wabonera kuri mwene so ngo umugirire, ahubwo ibintu bye byose bikumvwa n'utanabibonye, akagenda yarabaye igitutsi, abandi babuze umuhanda banyuramo, abandi babuze aho bicara, hari na bamwe bafashe intego yo gusohoka bava mu nzu y'Imana bitewe na bene Data bimvuze ivuze. Uwo ni umwuka wa Satani, ntabwo ari uw'Imana. Umuntu w'Imana agendana ibanga, umuntu w'Imana apfuka mwene se, umuntu w'Imana ababazwa n'uko mwene se yaguye mu ntege nke akamwingengira Imana, ntabwo amubera igitaramo. Aya, Imana idutabare, Imana itugirire neza. Ikindi cya kane, muramenyeshwa ko Satani yasutse ngo umwuka mubi mu bantu, ubwo abantu ngo batagikunda kwihanganira inyigisho z'ukuri zivuga ku byaha byabo no ku ngeso mbi zabo ngo babivemo. Iyo ushatse kubivugaho barakubwira ngo si wowe utanga agakiza, barakubwira ngo wikabya, barakubwira ngo Imana nayo irabizi ko turi mu isi, barakubwira ngo Imana izi igihe dusohoyemo, kandi bakavuga ngo niba ari Imana ngo nanjye zansange ibimenyeshe mbimenye nzabireka. Nyamara Imana yingingira abantu bayo mu bandi ibinyujije mu bakozi babo, ariko abantu Mwuka yavuze ngo batewe n'umwuka wo kutumvira, wabaze by'amatwi wo kumva icyo Umwami Imana abashakaho. Nyamara ijambo ry'Uwiteka riravuga ngo nuko ntimukaba bapfu, ahubwo mumenye icyo Umwami wacu ashaka. Imana itugirire neza. Icya gatanu, muramenyeshwa ko igihe cyo kugaruka k'Umwami wacu Yesu kiri bugufi, kandi impanda y'Imana ngo yenda kuvuzwa. Abera bari maso bagataha ijuru ryateguriwe abera. Babandi Yohana yabonye mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana aravuga ngo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara.
murayabaza ayo magambo ngo bafite imikindo mu ntoki bahimbaza izina ry'Uwiteka. Yohana yarabajije ngo barya ni bande kandi bavuye hehe, araba ngo barya ni nabavuye, arasubiza ngo umwami wanjye ni wowe ubizi. Arabwirwa ngo barya nabavuye mu rujya mubabaro mwinshi kandi bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso ya ntama w'Imana. Nicyo gituma bahora mu rusengero rw'Imana bayikorera ku manywa na nijoro, kandi ngo Imana izababambaho ihema. Haleluya, Imana itugirire neza. Imanda y'Imana irenda kuvuga, abera b'Imana tube maso kuko igihe cyo gutaha iwacu kirasohoye. Imana itugirire neza. Umwuka wera aragusaba kuba maso no gusenga no gutunganya ibidatunganyije, kandi ukwiriye kwiyunga n'abo wateye umugongo kandi mugasengerana, kugira ngo umwami atazaza agasanga tambaye umwenda wera, tambaye umwenda w'abera, tambaye umwenda w'ubukwe, abantu wasibye mu mutima, ubasibishije kamere n'umubabaro n'umujinya. Uko wabigenje ni wowe ukuzi, ariko nyamara Bibiliya iravuga ngo wikiranure vuba n'ukurega mukiri mu nzira, kugira ngo ukurega atagushyikiriza umucamanza, umucamanza akaguha umusirikare, umusirikare akakujyana muri gereza. Ngo ndakubwira ukuri yuko utazavamo utishuye byose. Imana imbe hafi nawe, kube hafi mwene data. Tube maso dusenge kugira ngo tutajya mu moshya. Gatandatu, muramenyeshwa ko Satani yasutse umwuka wo kwirebaho cyane no kwikunda cyane, bityo abantu ngo bakihugiraho bose. Umuntu ntiyite kuri mugenzi we, umuntu ararwara ntawe umenya ngo ararwaye, ajya mu bitaro ntawe ubimenya, arabyara ntawe ubimenya, arapfa anapfusha ntawe ubimenya. Abantu barireba, barikunze, barihugiyeho, kandi nyamara ko kwihugiraho ntabwo kwari gukwiriye kurangwa mu bantu bari maso bategereje kugaruka k'umwami. Niba warafashwe n'umwuka wo kwihugiraho, yewe Bibiliya iravuga ngo yewe usinziriye we kanguka uzuke uve mu bapfuye, Kristo abona ko akumurikira. Kanguka wikwihugiraho, kuko ngo ibyo byatumye abantu bagenda bafitanye imanza mu mutima kuri bagenzi babo no kwibazanyaho, ngo bityo bakabana mu buryarya nta wemera mugenzi we nka mwene se muri Kristo Yesu. Kwirebanaho tubyihane. Umwuka aravuga yeruye ko Imanda y'Imana iri hafi kuvuga. Nuko mwiyezeho imyanda yose n'uw'ubusazi n'icya gikunda kubizingiraho vuba. Tugiye gusenga Imana. Ubutumwa nari mfite gutangaza nubwo ni waba wumva hari aho bugukoze kandi ukumva wamfasha mu buryo vuga butumwa nawe iyi odiyo uyohereza inshuti zawe. Haracyari ibyiringiro, naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Ushobora kuba warinjiriwe, warinjiriwe. Icya karindwi, Satani yasutse umwuka wo kutababarirana. Amakosa yabayeho mu rugendo ngo abantu banze kubabarirana, ariko buhora ingoyi ya mwene so. Ubona uko usenga, ijuru rikwitaho, ijuru rikwitayeho, ijuru rikumva. Bibiliya iravuga ngo kuko nimutababarira abantu ibyaha byabo, namwe so mu ijuru ntazababarira ibyaha byanyu. Buhora babarira kugira ngo nawe so mu ijuru akubabarire. Umwuka wo kutababarira ntabwo uva mu ijuru, ni uwa Satani. Subiza Satani ibintu bye, umubwire ko hayo ujya mu ijuru.
tusenga imana ni mwene se rivuze imana izayi mbifurije kuzagira iherezo ryiza no kwambara imbaraga mu gihe gisa nk'iki mana ya Isirayeli ndakwinginze kugira ngo utubabarire ubabarire uyu mugabo ubabarire uyu mugore ubabarire uyu mukobwa ubabarire uyu musore bashijwe kumvira ijambo ryawe udutumyeho nuko aho umuntu wese yaguye yavuye akagwa umubabarire umwezi umutungane kandi kano kanya udusubize ku rufatiro n'ukundira ubugingo bwacu ko tububura kuko wabucunguje igiciro urakoze komeza kubana natwe muri byose kandi uduha amahoro uduha umugisha utubere imana utwiteho kandi utoneshereze tubisabye mu izina rya Yesu amen Yesu abaha umugisha niba ubyumvise ari mu gitondo ugire umugisha w'imana muri iki gitondo niba ubyumvise ari ku manywa ugire umugisha w'imana kuri ayo manywa niba ubyumvise ari nimugoroba nuko mbifurije guhura n'imana no kwambikwa imbaraga nshya